Yego, urakoze Marayika. Ubutumwa bwawe ndabugeza ku Banyarwanda, ariko bamenye ko DC Clement azafungurwa cyangwa nk'uko bimbwiye azaboreramo. Oya. Ben yarasebye ku buryo bukomeye cyane. Ubyita uko ushaka, yaba yarasebye, yaba atarasebye, ibyo biramureba. Marayika, nari ndimo nkubaza ku bya The New Year Groove. Nubwo ibyo nsubije bitanshimishije ndetse uhise ugira umujinya, sinzi nimba namwe muri abafana ba The Ben ku buryo nakubaza ugashaka kugira umujinya gutyo. The Ben hit ye ugereranyije irabura nk'imyaka ingahe ngabe nka ba Makanyaga Abudul? Mu gihe akomeje ubunebwe bwe, arabura imyaka 2 akava kuri hit. Koko se? Yego, kuko nk'ubu ngubu aheruka gusohora indirimbo ryari? Yavuze yuko umuziki wawukora ngo nta gitutu. Yego, ni one of kind pe. Genda gake, hano kwa Marayika ntawe ugenda yihuta. Ndi intumwa ya showbiz mu Rwanda, barantumye ngo mbabarize. Uje kubariza abande? Uje kubabariza iki? Nje kubariza Abanyarwanda bose muri rusange, cyane cyane uyu munsi ndakubaza ku bafana ba The Ben. Yego rwose, mbaza nta kibazo. Ariko mbere y'uko tujya kuri The Ben, afite inshuti ye bitwa DC Clement. Yego, hano mu ijuru turabizi, ni inshuti zikomeye. DC Clement muramuzi? Turamuzi. Ese ibyamubayeho mwarabimenye, Marayika? Twarabimenye rwose, twarabibonye hano mu ijuru. Mu gahinda gakomeye cyane agira uti: "Nta gisigaye, n'ubundi ni nk'aho banyishe." Ubwo yari amaze gusenyerwa inzu ye. Yego, inzu ye yarasenywe yose ishyirwa hasi, ariko kuba yarasenywe nawe yabigizemo uruhare. Marayika, nagira ngo nkubaze unyumve neza: ese nimwe mwabimuteye? Umuntu muzima wize amashuri akayarangiza, ndetse akaba ari n'umunyamakuru w'impuguke, akavuga ati: "Ngewe natanze 900,000," akemera ko yatanze ruswa. Ese mwari mwamuroze? Ziriya bazita ingaruka z'icyaha, kuko yari yaragikoze cyari kiri kumuriramo imbere. Rero kuba yaremeye ko yatanze ruswa nta gitangaje kirimo, kuko ni ingaruka z'icyaha. Arafunzwe, abana be ngo ntabwo bari kwitabwaho, ndetse afite umuryango agomba kwitaho. Abanyarwanda benshi bari kwibaza bati: "Ese DC Clement azafungurwa cyangwa?" Nashaka azaborere muri gereza, ariko umunsi yamenye ingaruka z'icyaha cye akacyemera ndetse agasaba n'imbabazi, azafungurwa rwose. Yasabye imbabazi Abanyarwanda, ese buriya ntabwo yikozeho? Oya, ntago yikozeho, buriya ashobora kuba yarabikuye ku mutima we. Bivugwa yuko iriya baruwa ariyo imubambishije. Iriya baruwa ntabwo ari imubambishije, ahubwo iriya baruwa iri mu bituma abaye akiriho uyu munsi, kuko abaye atarabikoze ubu yakabaye ari ahacecekerwa. Ahacecekerwa ni hehe, Marayika? Ahacecekerwa ni hamwe baba bari ku isi mukabona baragiye burundu, ntimuzongere kubabona ukundi. Ubwo yari kuba yarapfuye? Cyane rwose, nabyo byakunda, kuko twebwe hano nk'abamarayika ikintu cyitwa icyaha gisigaye ari ikizira. Yego, urakoze marayika. Ubutumwa bwawe ndabugeza ku Banyarwanda, ariko bamenye ko DC Kerema azafungurwa cyangwa nk'uko bimbwiye azaboreramo. Oya, DC Clement azarekurwa. Natarekurwa, marayika? Natarekurwa, ubwo azaborera muri gereza. Yego, dukomeze. Yego. Ndashaka kumenya byimbitse ku muhanzi w'Umunyarwanda The Ben. Icyo ushaka kumenyaho cyose ndakigusubiza, kuko amakuru ye tuyafite birenze uko mubitekereza. Ndashaka kumenya nimba The Ben azakomeza gukundwa cyangwa azasaza yangwa n'abantu. Buriya urukundo ntabwo rupimirwa ku jisho, ahubwo urukundo rupimirwa ku bikorwa. Umunsi yaretse ubunebwe, akarinda asaza atakiri umunebwe, azasaza akibukwa. The Ben agira ubunebwe. Ese mu ijoro namwe murabizi? Yego, The Ben agira ubunebwe mu bijyanye n'akazi akora k'ubuhanzi. Mubivugaho iki? Biratubabaza cyane, kuko misiyo ye hano ku isi ni ugushimisha abantu ndetse no kubaririmbira indirimbo zifite ubutumwa. None azongera gukora hiti imeze nka Wayi, ko tubona akubise hafi amezi 6 adasohora indirimbo? Nibyo nakubwiye ngo mu gihe yaretse buriya bunebwe bwe, akava hasi agakora, agashirika ubute, indirimbo imeze nka Wayi azayikora. Ariko se marayi? Karame. Hari indirimbo ya The Ben uzi? Indirimbo ze turazizi, kuko natwe hano mu ijuru tujya tubyina rimwe na rimwe. Nk'indirimbo ya The Ben mu ijuru muzi ni iyihe? Cyane cyane nk'iyitwa Forever. Forever. Forever ni indirimbo ifite ubutumwa, indirimbo yaririmbye cyane cyane ashimira umugore we. Twarayikunze rwose. Marayika, umbabarire kuba mvuye kuri The Ben, ariko si indirimbo bita Ragitosa mwarayimenye? Indirimbo yitwa Ragitosa twarayimenye rwose. Mwarayibyinnye mu ijuru se? Oya, twago twayibyinnye cyane nk'uko dusanzwe tubyina izindi, twarayumvise birangirira aho, byaduciye mu matwi. Kuki mutayibyinnye? Impamvu tutayibyinnye, iriya ndirimbo ifite ubutumwa pe, ariko ubutumwa bwayo burareba bamwe, twebwe ntabwo butureba. Hari ibihano muzagenera uriya wayihanze? Cyane rwose, ibihano azabigenerwa, kuko iriya ndirimbo ye rimwe na rimwe ubona ari indirimbo itagenewe urugero nk'abana, abakozi b'Imana ndetse n'abandi bemeranwa n'Imana. Ubwo rero mu gihe wakoze igikorwa kidashimishije Imana, ni ngombwa ko ibihano azabihabwa. Yego. Ndabyumvise marayika. Yego. The Ben yakuruye ishanga mu ijuru, murabibona murabyihorera. Yego, twarabibonye turabyihorera, ariko ntabwo byadushimishije. Twarababaye cyane cyane uwo munsi hahise haba mu ijuru inama y'igitaraganya. Turibaza tuti se ni gute abagabo bafite abagore basigaye bakurura amashanga y'abakobwa? Kuriya rwose ni ukudusebya. Twarababaye kandi cyane. Marayika. Yego. The Ben yafashe igihe kitari gitoya ajya hanze y'u Rwanda, asiga akumbuje abantu ibihangano yari yarabamenyereje, ndetse ageze hanze aba umunebwe akajya asohora indirimbo rimwe na rimwe. Mu ijuru kari akarengane yateye abafana be n'agahinda gakabije, mwarakarebaga? Yego, twarakarebaga. Ikindi kandi ntago mu ijuru byadushimishije, ahubwo biriya byagaragaye nko gutoroka misiyo yamuzanye ku isi. Icyamuzanye ni ukuririmba agashimisha abantu, by'umwihariko Abanyarwanda. Rero kuba yaragiye hanze byagaragaye rwose igikorwa cy'ubunebwe gikabije kandi giteye isoni. Twarababaye pe, twarababaye. Marayika, The Ben akunda gufasha cyane, tukabona rimwe na rimwe abafana be bidutera ubwoba. Ese buriya ntazasaza yarakennye? Yego rwose, nakomeza turiya tuntu two kuvanga arafasha abakene, ashobora kuzasaza ari umutindi, kuko gufasha bigira aho bigarukira. Ubwo rero bivuze ko nakomeza azasaza rwose ari umukene. Marayika, duha igisubizo cya nyacyo, yego cyangwa hoya. Buriya iba nziza. The Ben azasaza ari umutindi? Nakubwiye ngo ashobora kuzasaza ari umutindi. Marayika, wimbeshya, muba muzi ibisubizo byose, muba muzi ahazaza. Tuba tubizi, ariko umuntu burya turamugoragoza, tumugoragoza uko dushoboye. Buriya nawe turacyamugoragoza, ariko mu gihe atisubiyeho azasaza ari umutindi. The Ben, hit ye ugereranyije irabura nk'imyaka ingahe ngo abe nka ba Makanyaga Abuduru? Mu gihe akomeje ubunebwe bwe, arabura imyaka 2 akava kuri hit. Koko se? Yego, kuko nk'ubu ngubu aheruka gusohora indirimbo ryari? Yavuze yuko umuziki wawukora ngo nta gitutu. Yego, ni one of kind pe, nk'uko yabivuze. Ariko umuhanzi ntibivuga gusinzira cyangwa kwiryamira. Ibyo ngibyo hano mu ijuru ntabwo tubikunda. Ugende ubabwire ngo agomba akore, agomba akore, kuko nibyo byamuzanye. Ese mwebwe nta bihano mujya mumufatira? Ibihano turabimufatira, rimwe na rimwe tukamucishaho ikinyafu, nibwo mujya kubona mukabona yasohoye akaririmbo nka rimwe mu mezi 3. Turiya ni ibihano tuba twamucishijeho hano mu ijuru, kuko dukunda gukora inama turi kumuganiraho. Yego nibyo, The Ben yigira one of a kind. Ese The Ben nta bindi byaha ajya akora ku ruhande tutazi? Dore ko yavuze ko iyo ari mu bantu agaragara nk'aho ari umunyakuri, ariko we yivugira ko ari umunyakavuyo cyane. Buriya mwebwe ibintu mutazi, The Ben ni umuhanzi ukunda gusabana, agira ibyishimo birengeje urugero. Rero ibyo byishimo birengeje urugero nabyo hano mu ijuru ntabwo tubikunda, kuko bishobora gutuma agwa mu cyaha. Ni nk'ikihe cyaha ajya agwamo, dore ko ahora agira ibyishimo birengeje urugero, rimwe na rimwe akarira kuri stage? Biriya se mubibona nk'ububwa bukomeye cyane? Yego, ibyo uvuze nibyo naringiye kukubwira. Naringiye kukubwira ko kurira imbere y'abafana nacyo ni icyaha gikomeye cyane. Muzamuha ikihe gihano? Igihano twamuha ni ukuzarira akuzuza inyanja. Ubwo yujuje inyanja byagenda bite? Urumva ko amarira yamushiramo, ubutaha ntazongere kurira. Marayika, ndimo ndasoza ubutumwa nazanye. Gira vuba, warambiranye. Ndetse ndanagira ngo ngire ibyo nshyira Abanyarwanda. Yego. The Ben afite igitaramo bita The New Year Groove. Icyo cyararangiye, sinzi niba utaramenya amakuru. No mu ijoro mwari mubizi? Yego. Ariko Marayika, The Ben yarasebye ku buryo bukomeye cyane. Ubyita uko ushaka, yaba yarasebye, yaba atarasebye, ibyo biramureba. Marayika, nari ndimo nkubaza ku bya The New Year Groove. Nubwo ibyo nsubije bitanshimishije, ndetse uhise ugira umujinya. Sinzi nimba namwe muri abafana ba The Ben ku buryo nakubaza ugashaka kugira umujinya gutyo. Nawe wakabije. Ibyo wabajije nagusubije, kandi nagusubije ukuri. Rero wintoteza, wimpatiriza, mbaza icya nyuma. Mushobore kuba mufana Bruce Melody, Marayika? Oya, bose turi abafana, turi abakunzi babo. Ni ukuri? Oya. Bruce Melody ejo bundi afite ibitaramo bizazenguruka intara z'igihugu. Yego, turabizi. Ndetse azajyanamo n'uwo mugabo bita ngo ni One of a Kind. Yego, bazajyana. Ariko nabonye namwe mumeze nk'aho mumufana. Oya, tubakunda kimwe hano mu ijuru, ariko bitavuze ko iyo ukunzwe cyane mu isi natwe tugukunda kurusha abandi. Bivuze ngo mukunda The Ben kurusha Bruce Melody? Dukunda ukunzwe kurusha abandi. Umwe ni Munyakazi, undi ni Tiger, ni igisamagwe. Yego. Ubwo kikumize, Marayi? Ntago cyamira, kuko ntago cyanshobora. Niyo cyamira ngeze mu nda yacyo nahita nkisatura. Ngaho tubwire, ari Bruce Melody na The Ben, mu bitaramo bazakora bizenguruka uturere tw'u Rwanda, ninde uzarusha undi? Si utubeshye, ndagira ngo mpite nshyira ubutumwa Abanyarwanda. Uko bigaragara, tubibonesha amaso, The Ben ashobora kuzongera guseba. Azaseba? Ashobora kuzongera guseba. Marayika, jya umpa igisubizo cya nyacyo. Impamvu mba gusubije gutyo ni ukugira ngo mwebwe nk'abantu mutagenda mukajya ku ruhande rumwe, ugasanga mwese mwirukanye ku ruhande rwa Bruce Melody. Niyo mpamvu. Abantu bashaka kumenya umwe muri bo uzaseba. Ihangane, nushaka umbwire nguhe akantu, ariko umbwire uzaseba. Ok, azaseba. The Ben azaseba? Azaseba. Urakoze kubw'ubutumwa bwiza ubaye, reka ugeze ku Banyarwanda. Yego, ariko ubutaha uzaze ufite amagambo make. Nakubajije cyane, Marayi? Yego, wandondogoje. Bye. Yego. Marayi, ndabona urakuke, ariko ubutaha nzarinagamo. Uzana wa musore we, uransekeje cyane. Ese abamarayika namwe mujya mushaka ibintu? Wa musore we, ndumva ufite amatsiko menshi. Ubutaha uzaze nzakubwira uburyo tubikoramo.